uri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose kugarizwa ububare bw'ubushake bwe ufashe umugati arashimira aramanura nuko abohereza abigishwa be avuga mwakire maze muryeho mwese iki koko ni umubiri wanjye uri kubatandukanya. Nk'uko yaramaze kwigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira kohereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi izahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugenerwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Imana ishobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo rwose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwawe butagatifu ukwiriye kurama mbese murahite. ni mwene Ruhago bakundaga kwita generali na Nyiranungutse Madarine yashakanye na Mukaruberwa Leokadiya mu 1968. Yavutse uko bigaragara hariya mu 1944 akaba yaratabarutse ku itariki 3/11/2024 muri kuwa gatandatu ushize. Tukamukunda, tukamwubaha kandi tukamwizera nk'umubyeyi wacu. Imana imwakire. Icyo mwifurije ni uko yaruhukira mu mahoro igihe cyose, yaba mu byiza yaba mu bibi, yabaga hari ku bwacu, yaharaniraga ikintu cyatunezeza nk'abuzukuru. Ikintu ntazibagirwa mu buzima bwanjye ndangiza kaminuza, yari ahari yambwiye ijambo rikomeye cyane. Arambwiye ngo ibiganiro byose twagiranye kuva ukiri mutoya kwifuriza kuzakomeza ukiga ukagera kure, ngo ahangaha ugejeje ntabwo ariko nifuza, uzakomeze ugere kure ugatika. Icyo namwifuriza ni uko ndashima. Murakoze. Yamerekezaga nanjye nibyabaga mbaza ngo bamutange ngo mu ishuri biragenda ari umumete ku masomo yanjye. Ubwo duherukana yarambwiye ati nzige cyane mbere ntangira universite, nzige cyane kugira ngo yambwiye nzige cyane
nanjye nzamwambike iriya kanzu abandi bambara iyo basoje amashuri ya iniverisite. Kumbabaza nubwo nagiye ntabikoze, ariko ndabasezeranya ko nzabigeraho nk'uko nabimusezeranyije. yavugaga neza, yarangwaga n'umuco mwiza. Uyu mubyeyi twamurata, twamuvugisha ko baduhaye kugira ariko imirimo myiza yamuranze, ibikorwa byiza yakoze bimuherekeze, nyagasana mukingurira ijuru, ataha ubwami bwe, ateka ijambo kwa jambo. Ahasigaye natwe tuzakomeza guharanira gukora ibyiza, hanyuma twese cyangwa tukazagira iherezo ryiza nk'iry'abakiranutsi. Mariane yakwandikiye aragira ati cette lettre est dédiée à mon grand-père décédé. Ati ibaruwa igenewe sogokuru wanjye witabye Imana. Je l'ai écrit avec le cœur rempli de peine. Nayanditse mbabaye mu mutima. Je n'arrive toujours pas à croire au fait que tu ne sois plus là. Ntabwo niyumvisha rwose ukuntu waba utakiriho. Nous prions que ton âme repose en paix. Turasaba Imana ko roho yawe iruhukira mu mahoro. Yanditse no mu Kinyarwanda gicyazi, aravuga ngo Imana ikwakire mu nzu ye kugira ngo ikomeze kukwitaho utuyobore. Icyo nicyo Kinyarwanda yabashe kwandika. Arangije aravuga ati grand-père, repose en paix grand-père, tu resteras à jamais gravé dans nos cœurs, nous t'aimons. Grand-père, sogokuru wanjye, uzahora wanditse mu mitima yacu, turagukunda. Ubwo rero ni petite fille, umwuzukuruza we, umwuzukuru we ari we Ariane. Iretire papa yavuye muri Kameruni, wumva icyo umwuzukuru wawe akugejejeho. Kubyara birasanzwe, kurera bigahebuza, waranzwe no kutwitangira ngo tutabura ikituramira. Kwizera kandi kwemera yuko twese tuzazuka, ni muri uko kwemera byiguha umurambo umugisha, izina ry'Imana Data, Umwana n'Umutagatifu. Icyubahiro duhaye Innocent Musonera, umubyeyi wacu, kigaragazwe n'aya mazi umugisha utewe umubiri we, maze amasengesho tuvuga tumusabira nayo yakirwe n'Imana.
gusamuzanira abamarayika bakujyana mu ijuru ugerayo abaho imana bakwakire bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yerusalemu urugaga rw'abamarayika bakwakire maze ubone ihirwe rigashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Bavandimwe, Yesu yaravuze ati ni njye zuka n'ubugingo, unyemera nawe yaba yarapfuye azabaho, byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Mucyo rero turagize Imana umuvandimwe wacu watuvuyemo, turadusubiza tuti twumve Nyagasani. Nyagasani waririye kumva ya Lazaro banagura amarira, turabigusabye twumve Nyagasani. Wasubije abapfuye ubuzima, duhere umuvandimwe ubugingo bw'iteka, turabigusabye. Wasezeranyije ijuru igisambo cyagusabye imbabazi ku musaraba, tugereze umuvandimwe wacu mu ijuru, turabigusabye. Uhagije umuvandimwe wacu amazi ya batisimu, umugiraho ikimenyetso ubigishije amavuta ya batisimu, mwakire mu bana bawe, turabigusabye. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, girira impuhwe umugaragu wawe, ugire ko yahoze yifuza kukubera umuyoboke udahemuka, maze ureke kumuhanira ibicumuro bye. Ukwemera kwe kwamuhuje n'umuryango w'abemera, ubuntu bwe nibumuhuze n'inteko y'abamarayika n'abatagatifu bose, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Ibisingizo by'uhoraho
washyinguye uyu musaza ari Nkurunziza Ferdinand, kandi ko umuryango wamugeneye inyana. Imana ribaho umugisha mwese, abaje hano mwese, abadufashe mu mugongo mwese, Imana ibaho umugisha. Ni ukuri mwese mugira amahoro, murakoze. Naririmba